Yes, turagarutse rero nyuma y'icyo cyegeranyo Titi Kayishema yadukoreye kuri Karekezi Olivier numwe Sidik mu Banyarwanda bakinga umupira ku rwego rwo hejuru mvuga yuko wowe ugiye kureba nyakwigendera Ndikumana Mad Cutout ndetse na Désiré Mbonabucya nibo Banyarwanda navuga ko mu myaka yavuba babe successful ku mugabane y'Iburayi bakinga mu Rwanda baba bakinga bakomeye bajya no ku mugabane bari barakina bakina mu makipe akomeye bonongiraho barakira n'ibikombe bikomeye by'Iburayi kuko abo bose ko ari batatu bakinye UEFA UEFA Cup cyo gitwa Coupe de l'UEFA bose barabikinye navuga yuko nabakinye wa mugabane udaciye ku ruhande bagize agasongero keza ka sport yabo Olivier abakatout nyakwigendera tukomeza twifurize uko ridashira ndetse na Désiré Mbonabucya nta kabuza rero burya ni gake cyane uzakumva umunyarwanda utazi Olivier utazi Désiré utazi Cutout muri rusange muri barane na parcours yabo y'urugendo rwabo bagize mu mpira w'amaguru bagize ku bihe navuga ko byari ku rugero rwabo rw'igihugu cyacu si benshi twagize bagize ku rwego nk'urwabo reka rero nyirango nk'uko twabibararikiye muri kano kanya ku murongo wa telefone kuri Skype ya TV10 turi kumwe n'umutoza Karekezi Olivier ari mu gihugu cya Sweden ndizera yuko ubwo bagenzi bacu badufasha bamudushyirireho turebe ko atwumva Karekezi Olivier waramutse neza waba utwumva aho ngaho muri Sweden mwaramutse ndi kubumva neza nta kibazo bari kuri TV10 nibo bafite n'amahirwe yo kureba Karekezi Olivier tuganira live muri kano kanya ya ndabona meze neza kubwo reka dufasha bari kuri radio dis tubasobanurire ndabona meze neza nta kibazo yambaye umupira w'umuhondo n'umukara uyu mupira mugenzi wanjye Sidik mu kanya yararimo mbaza ati se no wahirizing borg yahoze cyane wa mukura no wa bizerte aya yongire no wa bizerte ni ekipe yo muri Tunisia club bizerte aha Karekezi Olivier mbere na mbere reka mbere yuko nanza guhana umwanya wanjye Sidik akagira nawe ibyo agiye kugenda kubaza tuze tukubaze umeze gute muri Sweden tugera kuri umutoza wa Rayon Sport tuza kumva Karekezi Olivier yagiye Karekezi Olivier bite muri Sweden umeze gute muri Sweden meze neza ndi kumwe n'umuryango wanjye so ngira ngo nta kibazo gihari ibibazo byabaye nyine murabizi mwese ariko icy'ingenzi ni uko ndi hano kandi meze neza so ndizera ko uyu munsi Sidik ikirere kitubabare reka abasenga tujye dusenga tubadufashe ikirere kitubabare kize kumera neza internet yacu imere neza Karekezi nyuma yo kugenda twifuje kenshi yuko twafata umwanya tukaganira nawe wari ukiri mu zindi gahunda kureba umuryango kureba famiye harashize n'iminsi mutabonana nibyadukundira ariko turagira ngo tuguhe umwanya urambuye kuri wa gatandatu abanyarwanda ni benshi baguteza amatwi ni benshi bakureba ku matereviziyo utubwire Karekezi kuva waza muri Rayon Sport abanyarwanda benshi bari bishimye bati tutangiye kubona abahungu bacu abasore bacu bagaruka muri sport hano mu Rwanda muri ruhago amezi arindwi yonyine niyo wamaze hano mu Rwanda biranga usubira ku mugabane w'Iburayi tubwire urugendo rwawe kuva utangiye uze muri Rayon Sport ukabya tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi kurinda ejo bundi tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri ufashe inzira ugasubira mu gihugu cya Sweden ngira ngo murabizi mwese ko nasabye akazi nubwo bitari byoroshye kugira ngo ngatangire hatabanje kuba ibibazo ngira ngo murabizi ko hari bamwe batifuzaga ko nagakora ariko icyo navuga gusa ni uko akazi naragahawe kandi nakiriwe neza n'abafana b'ikipe ya Rayon Sport ngira ngo na komite yari iriho icyo gihe byagenze neza akazi naragatangiye nk'uko mubizi mwese icyashobokaga twaragikoze ngira ngo njyewe na nyakwigendera Amadi na staff yindi twakoranaga ariko icyo navuga gusa nyuma yaho mburi umutoza unyungirije ngira ngo ibibazo byabaye murabizi byakurikiyeho ntabwo byabaye byiza kuko hari inshingano zagiye zihinduka kandi bitari muri kontra yanjye ngira ngo nicyo nabasha kubabwira kugeza uyu munsi ni nayo mpamvu ndi hano
hari ibyemezo bimwe na bimwe byagendaga bifatwa mu ikipe ya Rayon Sports ariko rimwe na rimwe hagenda numvikana n'ubuyobozi buriho kino gihe. So ngira ngo bivuzemo muri rusange ni resume nziza Sidike hadukoreye ariko reka dufata umwanya tugende tubicagaguramo gato kimwe ku kindi. Karekezi ubwo wajyaga guhabwa akazi bamwe nibabyumvaga muri Rayon Sports nawe ubivuze uti bamwe sibashakaga ko mbona akazi ariko uza kukabona. Intangiriro zawe muri Rayon Sports haramana nizi yari arimo abatarabishakaga wenda nyuma bo mwarigize murumvikana. Intangiriro zawe muri Rayon Sports zari zimeze gute? Intangiriro ntago bo mu kazi ntangira gukora nta kibazo nari mfite kuko nkora ari inyumva so ngira ngo Sidiki baraza kuba batwihanganiye gato sinzi niba na Olivier Karekezi akiri kutwumva icyo navuga gusa kuri komite gusa nuko ngira ngo muri komite habaye nk'abantu batabyumva kimwe bavuga ko ngomba kongera gusaba akazi ariko ngira ngo nabo nyuma baricaye babona ko wenda habayemo kwibeshya bityo banyemerera gukora akazi. Aha bakwemera gukora akazi utangira gutoza ekipe ya Rayon Sports unatangira unatsinda iminsi yawe utangira gutwara n'ibikombe ngira ngo nk'amezi abiri atatu ya mbere rumaze gutwaramo ibikombe bibiri binakomeye harimo igikombe cyateguwe cy'agaciro harimo n'igikombe cya Super Coupe. Niki kintu cyagufashije wenda gutangira neza mu ikipe ya Rayon Sports? Ngira ngo uko twagendaga dutoza uko tugenda tubona abakinnyi ngira ngo so ngira ngo abantu baraza kugenda batwihanganira gato aho bitari buze ko babivugane. Panero ngira ngo navuga nka Perezida Gacinya yari afite ofisi dushobora guhuriramo tukaganira yaba ari ibigenda n'ibitagenda ngira ngo ni nacyo cyatumaga dushobora gufata umwanzuro mu gihe cyihuse mu gihe turi gukora imyitozo haba hari ibibazo bigakemuka mu buryo bwihuse bitandukanye na nyuma yaho kuko nyuma yaho ntago habaga inama yaba ari na komite n'ahantu nta nama zabaga kugira ngo tube twababwira ibibazo dufite ugasanga ko rimwe na rimwe hari igihe twakoraga mu bintu nakwita ko harimo akavuyo kenshi. So bisa nk'aho Sidike ngira ngo nibyo kintu Karekezi arimo kudusobanurira ubwo aranatubwira mu ntangiriro wenda ari kumwe na Gacinya komite bari bari kumwe nyuma bisa nk'aho amuburiye wenda n'ubundi nibyo wenda Olivier araza kubitubwira aho kuba Gacinya yaramuzanye akamuha akazi abamusimbuye barabyishimiye bigaragara ko icyo kintu cyarabaye wenda aza kudusobanura nka nyirubwite ese umuyobozi uri ubu ngubu yaba yaramwishimiye haba harabaye amananiza ko bigaragara ko nyuma aho Gacinya agendeye bisa nk'aho ibintu byarahindutse ngira ngo Olivier niwe tukiri kumwe ku badukurikiranye kuri TV 10 ndetse na Radio 10 turimo turaganira na Karekezi Olivier yahoze ari umutoza ikipe ya Rayon Sports kuko n'uburyo ari kuvugamo murumva ko yamaze gutandukanya nawe ari mu gihugu cya Sweden niwe turimo kuganira kuri parikuru ye mu ikipe ya Rayon Sports. Olivier reka noneho dukomeze birabaye mutangiye shampiyona mukina neza Olivier arimo araterurwa ameze neza i Kigali n'ubuzima ubanza muri iyo minsi ahari bwari bwiza mbere y'uko wenda tugera mu kwezi kwa cumi na kumwe kwaje gutangira noneho guhindura ibintu bikaza kuba umukara. Ngira ngo byari ibyo kwishimira ko bitewe n'uburyo twatangiye dukora ntabwo byari byoroshye kuko ibibazo byarabaye Katauti yitaba Imana hanyuma nyuma yaho nibwo nyine nakurikiranyweho so ngira ngo nanone abantu bongere batwihanganire gato ndimo ndabona ntabwo biri gukunda neza yuko wenda tukomeza kumva neza Karekezi Olivier ariko ndizera ko nta kanya gatoya n'ubundi ni ibibazo
ngira ngo turaba twongera tubitunganye gatoya kugira ngo Olivier akomeze adusobanura kuko ni ikiganiro abanyarwanda benshi bakunze ikipe ya Rayon Sport bakeneye kumenya. Olivier ngira ngo wakongera ugasa nk'usubiramo gatoya kuko twari tugize akabazo gato hano ka connection. Mukanya ngira ngo turaba tugarukaho nanone. Aduhere yaratangiye atanya kuvuga igihe ibibazo byatangiye kuko wambwane kuva mu kwezi kwa munani za pre-season zitangira kugeza mu kwezi kwa 10 na kumwe nka kumwe nta kibazo cyari gihari. Ibintu byari byiza ari usinda. Ijoro niba nibuka neza ry'uwa gatandatu. Ijoro ryaho ngo icyo gihe turi Tour du Rwanda igezemo hagati twese tubyuka twumva ko nyagwe Katauti Ndikumana yarayitabye Imana. Nkeka ko aho ngaho n'ibibazo byatangiriye muri Rayon Sport. Olivier Karekezi nawe wari wakiriwe neza nk'abakunzi ba Rayon Sport. Olivier Karekezi wari ushimwe n'abafana b'ikipe ya Rayon Sport, nawe twumva ko bitageze neza kuko polisi nawe yamukurikiranye. Icyo gihe abantu benshi jari kurabyibuka ko ntago bavugaga rumwe ku ikurikiranwa rya Olivier se yakurikiranwe yakoze iki. Ntago abantu babyumvaga. Ntago abantu babyumvaga. Rayon Sport agize ibyago, Katauti yapfuye, bamwe se Karekezi yabigizemo uruhare. Abantu bagiye bazi kuko wanakubita kuri polisi bavuga ati mureke turacyari mu iperereza, turacyashakisha. Urumva ko kuva ukwezi kwa 11 kugeza mu kwezi kwa 2 ntago umwuka wongeye kuba mwiza hagati ya Olivier Karekezi n'abayobozi ba Rayon Sport bari ku kigi. Mbese bisa nkaho byabaye nka kwa kundi uvuga ngo nari ndimo ngenda nzamuka ibintu bimeze neza ukatangira gucucumuka. Navuga ko ukwezi kwa 11 niko kwabaye ukwezi kubi ako nakomeye kumukara kuko natwe turabyemera nk'aba sportif kubera ko ni ukwezi twatakajemo aba legend babiri ntabwo umuntu yabibagirwa Katauti Ndikumana ndetse na Hategekimana Bonaventure. Ukwezi kugoye birumvikana Olivier itabikubitira nawe gufungwa hafi ukwezi niba kugeramo neza. So urumvikana ko kugeza uyu munsi ejo ku tariki ya 25/26 ntabwo ibintu byakomeje kuba byiza. Nyamara twese abasportif abakunzi ba Rayon Sport muri rusange babonaga yuko agiye kuvamo umutoza ukomeye wagarura ibigwi mu kipe ya Rayon Sport. Yari yanafashe n'icyemezo cyo kuzazana n'umuryango we, ubundi ni kimwe mu kintu cyerekana ko umuntu nyine yimutse aje gutura. Ya buryo iyo umuntu azanye n'umuryango we agazana n'abana agazana n'umudamu utari n'umunyarwanda kazi akavuga ati ngwino ujye kuba mu gihugu cyanjye cy'imisozi igihumbi, ni kigaragaza ko yarajeje gushyira imbere akazi kuko twagiye tubigarukaho imyaka yose. Iyi generasiyo twita zahabu ya 2024 mu Rwanda, generasiyo yagejeje u Rwanda mu gikombe cy'Afurika mu mateka na n'ubu tukirwana gusubiranye kubera kitavamo abatoza. Twe tubonye Jimmy Mulisa apushije mu kipe ya APR, twe tubonye Eric Nshimiyimana asa nk'ari mukuru wabo ari mu kipe ya Isigaye. Desire Mbonabucya arongo kubwarabura Jimmy Gatete ari muri Leta Zunze za Amerika, aho twavuga kuki bataza abatoza. Yes, ngira ngo rero ku buhanga bw'ibyuma barakoze cyane. Twongeye tugira umutoza Karekezi Olivier. Karekezi uratwumva neza? Wenda bumva. Aha, ubundi rero kwa mu kwezi kwa 11. Wageze mu kwezi kwa 11 tariki 14 ngira ngo nibwo ibintu byaje guhinduka. Birikaraga biza kwikaraga ngira ngo biba bibi utakaza Ndikumana Matt Katauti urupfu rwe rwaje rutunguranye, ndumva nani impamvu yo kubikubaza ibintu byinshi. Ariko hari ikintu cyabaye Karekezi Olivier afatwa na polisi y'u Rwanda, abantu barikanga kuko byari mu gihe mwari muri mu byago, byari mu gihe utakaje umwe mu nshuti zawe magara mu mupira w'amaguru. Icyo gihe icyo kintu kiraba Karekezi Olivier arafatwa. Byagenze gute, sobanurira abanyarwanda, byagenze gute ujya gufatwa na polisi y'u Rwanda ukamaranyira ngo hafi ibyumweru bitatu ufunze? Byagenze gute muri kiriya gihe? Ngira ngo ni umunsi ngira ngo byari kuwa gatatu polisi zamfashe ibyo bambazaga ngira ngo na Perezida Muvunyi yari ahari ku munsi wa mbere nakuba nawe baramuhamagaye hanyuma ibyo bambazaga barabimbaza ageze aho naho aragenda hanyuma nkomeza mbazwa hanyuma ku munsi wa kabiri Muvunyi nibwo nagiye kubona mbona azanye n'umuroya ariwe Stoni umuroya wa ekipe. So njye nari nzi ko wenda ari abantu baje kugira ngo bamfashe mu bibazo nari ndimo kuko narababonye numva ndanabyishimiye. Nibwo bwa mbere ubashije guhura n'abantu wafatwa wenda cyangwa famiye yari yarakugezeho, hari inshuti zawe zarakugezeho, ufatwa hanze twebwe byari ikintu kimeze nk'igihu, nta muntu wari uzi ko ibintu byari bimeze, ubabona nibo ba mbere wari ubonye?
Aya madame yaraje kuko twari kiri kumwe hanyuma ku munsi wa kabiri ho ntago na wundi nari nakabona ni mu gitondo kuko bambwiye ko hari abashyitsi mfite bansanze naho nari ndi kubarizwa ibibazo ngiye kubona mbona ni Perezida Muvunyi mbona ni na Zitoni ni umwavoka wa ekipe hanyuma mbona ndanabyishimira mvuga ko wenda ari abantu baje kumfasha nyine ko ndi umukozi wabo ariko icyari kibazanye nabonye ko bafite urupapuro bambwira yuko nta kundi byagenda ko nimba amaze iminsi itanu nyiri mugenzacyaha nazaba nyiri umutoza wa Rayon Sport mbona bazanye urupapuro barushyira imbere yanjye barambwira bati urupapuro ugomba kurusinya nimba iminsi itanu igeze utarahari ubwo uzaba utakiri umutoza wa Rayon Sport ariko mu by'ukuri ntabwo icyari kimpangayikishije ari uko ntaguma n'umutoza wa Rayon Sport icy'ingenzi ni uko numvaga ko wenda nagirwa umwere kandi na ekipe ya Rayon Sport ikabimfashamo ariko icyanangaje cyane ni uko ni ukubona iyo letre ije gusesa amasezerano kandi mu minsi namazemo iminsi 18 ngira ngo ntawongeye kugaruka nibura ngo aze amenye ikibazo naba mfite wenda nawe yagize icyo afasha ariko nta n'ubigeze azajya gusura umuryango wanjye aho wari uri nibura nawihanganishe kugeza igihe mfunguriwe so ni ukuvuga ngo wenda uratobara tujye tuguca mu ijambo Olivier Karekezi kuko ni ikintu akenshi wakunze kwirinda kuva wasohoka ntabwo ugeze ukitubwiraho neza umunsi wa kabiri urafashwe Rayon Sport iraje ntibanakubajije bati se wenda wafashwe uzira iki ntibanakubwira bati polisi yatubwiye ko wenda uri gukurikiranwa ibi ngibi wakubitanye n'abayobozi ba Rayon Sport Paul Muvunyi bari kuri TV 10 barimo baramubona umugabo urimo guhobera hano ukubitana nawe akubwira ati mfite iletre Olivier Karekezi iminsi itanu n'ishuri utarasohoka muri gereza urabe utakiri umutoza wa Rayon Sport iyo letre uko wayibonye nayishyize narayitanze kuko no muri federasiyo uko Rayon Sport yaranyandikiye nanjye icara no muri federasiyo byose nanjye nohereje muri federasiyo kugira ngo icyo kibazo kigombe bugikemuke iyo letre uko wayibonye nanjye niko nayibonye imbere yanjye ayisinya so kugeza mfunguwe nta muntu wigeze wongera kuza kundeba avuga ati noneho bimeze bite ese twakongera tukaganira amasezerano tukayasubiza uko yari ameze kugeza igihe mfashe icyemezo mbona ko hari bimwe na bimwe bigenda bikorwa bitanyuze mu buryo nibwo nafashe icyemezo cyo kuza hano so wera turaza kuza kugera aho ngaho Sidike arimo aragenda dusobanurira navuga ko ni ikintu gitangaje umuntu arafashwe arafunzwe turi kumwe na Karekezi aracyari ku murongo wa telefoni kuri Skype ya Radio na TV 10 umuntu arafashwe arafunzwe sinzi ukuntu byumva ugeze kuri ariya nabonaga ari mugenzi wacu we yabisaga nk'ubifataho urwenya ariko ni ibintu bibabaje ati umuntu ufunzwe ugiye kumusura ntumushyire n'agacupa k'amazi ni saa mukarenzo barimo bavuga ati nakumiro umushyire te rimubwira ati mu minsi si wowe wifunze umuntu yafunze abafunze n'ubutarafungurwa nguze n'utarasohoka aho ngaho nguze ndakwirukana ni ubishyize muri context y'i sociale biragoye kubyumva kuko ni ibintu bigoye wambwa niyo ufunzwe nabona Jari kaje kunsura manyine urumva ati nanababonye ndishimye ku mutima ndavuga Jari araje aje gukurikirana ibibazo byanjye ariko hari n'akambaraje afite harimo amata harimo agasukari ubundi umuntu ufunzwe avuga ati buriya nazanye icyemezo cyo kwemera ko bazajya bangemurira ariko Jari ukahita azana ibaruwa ati dire twe dufitanye reka tuyihagarike so umuntu aje ngo nabaze afungiwe iki ko yari umukozi wa ekipe bigaragara kuri Olivier ni ikintu cyamubabaje wenda araza kutubwira ko ari naho ntandaro we yaranabigarutse ati niba yaramaze kubigeraho bari kuri TV 10 barabona amashusho asohoka ubwo yaravuye muri gereza ibyumweru bitatu hafi Olivier Karekezi wamaze muri gereza reka ibyo bya Rayon Sport ubwo ndumva abantu babyumvishije icyo Rayon Sport yagufashije uri muri gereza ndumva ari ukugushakira ibaruwa ikumenyesha yuko iminsi itanu ubanza ari iminsi itanu hari yarashize uri muri gereza uravuga uti ubu kwahera ubwo nasohotse akazi kanjye naragataye Olivier sinzi ngira ngo niba ari kutwumva cyangwa wenda ku buhanga bw'ibyuma Olivier uratwumva
So turimo turavuga tuti ubanze yo minsi 5 yarashize uri muri gereza ukavuga uti byarangiye harakazi nagatakaje. So ndabona haje makabazo gato buri ya muka. Ahubwo natekerezaga kandi. Nago natekerezaga. Kumwiga numvaga atari ibintu bigomba gutuma amara iminsi itanu kuko ni ibintu numvaga bitari ku mutima wanjye ariko cyanangaje nuko nibura kuza gusesa amasezerano yanjye iyo baza kubanza bakareba muri kontra yanjye icyo bivuga kuko muri kontra yanjye bivuga yuko mbere y'uko usezerera umenyesha mbere y'ukwezi hanyuma ukanyishyura kwezi kumwe ariko bambwiye ko mu minsi itanu nirenga ntaraboneka nzaba nakiri umutoza wa Rayon Sports ni nayo mpamvu muri kontra ugomba kubisobanukirwa mbere y'uko uyisinya bampaye urwo rupapuro narabirebye ndavuga nti ok wenda hari aho mwebwe mwibeshye ariko njye reka mbanze nkurikirane ibiri kundeba muri aka kanya ibindi njyewe nzi ko tuzabigenza kuko bo baza gusesa amasezerano ntabwo babanje kureba kontra yanjye kuko navuga yuko sinzi icyabihutisha kugira ngo basese amasezerano batabanje kureba muri kontra yanjye ariko icyo navuga gusa ni uko ntabwo bambaniye kuko aho ugeze review uti ntabwo bambaniye hari ikibazo waba warufitanye na komite ya Rayon Sports cyari gutuma bagukorera ibyo navuga ko atari iby'u Rwanda bagukorera ibyo ngibyo we bavuga bati duhisemo kuba twatandukana nawe cyangwa se uri mu byago umuntu agira ngo yifatanye nawe navuga ko ari nko kugusonga hari ikibazo bafitanye nabo kugira ngo baze wenda bakwitura ibyo ngibyo so na kibazo ngira ngo muvunye nta kibazo nari kugirana nawe kuko twahuriye muri Rayon Sports n'ubundi ntago nari nsanzwe nziranye nawe cyane ariko navuga yuko ibyo yakoze na wenda nawe ngira ngo nimba yararebye agasanga ibintu yakoze atarigeze mbanira nk'umuvandimwe agashaka ku buryo bugenda bunaniza akavuga ati reka Olivier mukure muri Rayon Sports kuko sinigeze mubanira ntabwo yigeze mbanira igihe nari ndi mu bugenzacyaha kuko iyo uje ugasesa amasezerano naramara n'iminsi n'itanu nibura wenda niyo anategereza akavuga ati reka ntegereze iminsi itanu Olivier najya mu by'urukiko dushobora gushaka undi mutoza aho nari kubyumva ariko ku munsi wa kabiri ugahita ufata icyemezo cyo kuza kurangiza amasezerano nibaza yuko no mu kazi nari ndimo ngira ngo ekipe ya Rayon Sports ni ekipe buri muntu wese yubaha uburemere bw'ekipe ya Rayon Sports turabuzi ni ekipe ifite abafana benshi ariko aho kugira ngo ukorane n'umuntu wumva mu mutima wawe utameze neza birutwa n'uko ufata icyemezo kuko nibo bagitangiye so icyemezo bafashe nagishyize mu buryo ni nayo mpamvu aho kugira ngo umeze n'icyo akazi kanjye kandi nanone urimo uragenza unaniza mu byo ndi gukora niyo mpamvu nafashe iki cyemezo kandi ndibaza yuko nimba badashaka kugira ngo twicare tuganire ku byo bakoze nibaza yuko hari ahandi tuzitabaza noneho bakaturenganura so ngira ngo ni ibintu Sidiki nabona agarekeye ushaka kubaza Olivier yaravuze ati ntabwo bamubaniye bivuga ko muri iriya minsi 18 wamaze mu bugenzacyaha nta kintu Rayon Sports yagufashije nta na kimwe yamfashije uretse ko maze gufungurwa waje kunsura mu rugo ni vice president Gacinya kuko aje kundeba ku munsi wa kabiri nafunguwe yaraje ari kumwe n'abitwa ba Patrick namubwira ari nubwo muje kundeba muri konsaba gutangira akazi hari ibyo mugomba kongera gusubiza ku murongo arambwira ati ibyo byuretse tusaba tubikosora ariko ngwino utangira akazi kuko abakunzi bari nsoro bari kutubaza nimba ugomba kuzakomeza akazi so ibyo narabyumvise bitewe n'inshingano nari mfite kandi n'ikipe kugira ngo dukomeze shampiyona kuko icyo gihe ndibuka ko hari matches zigomba gukinwa harimo n'iya polisi nzemera njya gutangira akazi ariko uko iminsi yagendaga icaho
hamuno numwe wanyigeraga avuga ati reka amasezerano tuyasubise ku murongo kuko none na mbere yuko tugera ku masezerano tugera no kubindi Karekezi Olivier ubwo nabadukurikiranye habagiye baza wenda hagati mu kiganiro batangiranye natwe tubibutse ko turi kuganira na Karekezi Olivier ni umunyarwanda uba mu gihugu cya Sweden yahoze ari umutoza ikipe ya Rayon Sport turi kuganira nawe kuri parikuru ye y'amezi arindwi yaciyemo hano mu Rwanda ntirangire uko abasportifu wenda benshi babyifuzaga kuko bari bishimiye bati wenda tangiye kubona aba generation y'abana banyarwanda igaruka mu mpira abantu hari byagiye bivugwa ubwo nabo byoraza kubitubwira aho tubwira ukuri gufatwa kwa Karekezi Olivier agashinjwa kugambanira igihugu sinzi niba ari nabyo washinjwe kuko uri no mu Rwanda wakunze kumeza kutagenda vugaruka kuri ikino kintu ngo bishobora ko byaratewe ubwoba abayobozi bamwe b'ikipe ya Rayon Sport ni byavuzwe hano hanze bamwe bafata ngo banasabwa ko bashobora kuba bagusezerera ukava mu ikipe ya Rayon Sport uranatubwira niba ari ukuri koko waziraga iki dusubiye kuri icyo ngicyo wazize iki kugira ngo bagufate uje gufunga ibyumweru bitatu na nubu nta kuri kugeze kumenyekana nyako ndi gusohoka uri mu nzovu watubwiye uti cyo nishimiye nuko byibuze ubundi hanze wazize iki ese wena byari cyaha kiremere kuryo cyari gutuma wenda Rayon Sport igira ubwo bikanavuga iti reka dutandukane na Karekezi Olivier simbizi ariko buri cyaha gifite uko gikurikiranwa kandi nago narenganya bakurikiranaga icyo cyaha nkuko wabivuze ariko nanjye nabibonye gutyo n'umwana ni wa mwana nyine nakubwiye bitatsiye wakoreshejwe akoresheje telefone ebyiri ariko agugringa pita yanjye nuko nabibonye nanjye ndi kuri CID ariko ngerageza kubyisobanura kuko nababwiye ko nta mpamvu yo kuba nakwifuza ko Amavubi atsindwa kuko nari mfitemo abakinnyi umunani ngira ngo Rayon Sport yari ifitemo abakinnyi benshi ndabibasobanurira barambwira bati humura ntushobora kurenganira mu gihugu cyawe tugiye kubikurikirana nimba urengana tuzakurenganura so ni nayo mpamvu byagiye bifatiriye iminsi yose igera kuri 18 so ndabona twongeye kugira akabazo gato sinzi niba Olivier uri kutwumva neza ngira ngo ni iyo minsi nyine nk'uko wabibonye 18 nayimazemo ndarekurwa ariko nibura niba ubuyobozi bwa Rayon Sport bwihangana bukavuga ati reka dutegereze turebe nimba amara mu kwezi agifunzwe icyo gihe byari kuba binyuze mu buryo bijyanye na kontra yanjye yego bakavuga bati wamaze mu kwezi kandi kontra yawe nikwivuga twashatse undi mutoza aho ushobora kubyumva ariko ibyo bakoze mu minsi itanu ni nayo mpamvu kugeza uyu munsi harimo abantu bamwe na bamwe nashobora kuba sinshobora kubagirira imbabazi kuko ntabwo bigeze bambanira nk'abantu ufata ko ari nk'abakuru banjye abantu twari turi kumwe mu kazi ariko kuza ukarangiza amasezerano ntaramaramo n'iminsi n'itatu kubwanjye ku mutima wanjye ntago nari meze neza birumvikana ko na situation gukora muri situation sidiki ahubwo ni n'umugabo ahubwo amwanara nihangana umugabo wenda ku kwezi kwa 11 ngize kwezi kwa kabiri ukora muri situation ukora muri situation ariko Karekezi ngira ngo mbere yuko dukomeza na sidiki akagira ikindi kubaza hari byavuzwe yuko mu gufatwa kwawe ni umusore witwa Tsiri mu gukurikirana naje kumenya amakuru ko kubu ashobora kuba yaratwawe no kuri Iwawa ashobora kuba yarariho yajyanywe bariho afungiwe cyangwa se kujya kumugorora Iwawa ni ikigo ngororamuco ashobora kuba atari umuntu nyine twavuga ko yari credible wenda no kuba yanagushinja n'ibindi ariko hari abavuzwemo bagiye bagushinja muri sport ya hano mu Rwanda basanzwe baba mu buyobozi bw'umupira w'amaguru basanzwe baba muri monde ya sport abo bo hari umwarimu ufite ikibazo wenda ashobora kuba yaraje kugushinja ubwo wari uri kuri polisi kuko ibyawe n'ubundi acyabisubiramo ababimenye n'imbarwa ubonaga yano wagiye gutanga ikirego atabanje kugira ngo abanze akurikirane neza amenye ati se koko ibi ngibi Olivier ashobora kubikora so uwo ni wo ngaya kandi watanze ikirego ninde watanze ikirego nkuko nabyumvishe ni president wa federation ni De Gaulle watanze ikirego ni nayo wajyanye izo message so ntabwo nibo binyure ku ruhande yatanze ikirego wenda avuga ati ibi ni ibintu bifatika ni ibintu Olivier yari gukora bitameze neza ariko n'uwo mugoroba twari twaraye dusangiye Ethiopia yatsinzwe twishimye ariko icyanangaje ni uko umunsi wakurikiye yatanze icyo kirego
kandi ntago ari ibintu byo guca ku ruhande ntago yigeza mbandira kuko kujya gutanga icyo kirego utabanje nibura kumpamagara ngo nambaze nkubwire nimba koko ibi bintu nabo narabikoze ibyo ntago ndi bubitindeho ikingenzi no so ndumva nabashije kumwira so birumvikana nabyo ni nakandi gashya information y'itumenye ntago tari tubize ko ari president federation agiye gutanga ikintu kuko none twaribazaga uwo Thierry afite imbaraga zingana gutiza kugena muri police ku buryo yitiza bakana gufata Olivier Karekezi ku munsi yagize n'ibyago ariko rikwa ko tugeze gusa nkaho abantu babigana bati hari umuntu wajyanye cyangwa wajyanyize SMS Olivier Karekezi ubushinja cyaje ubugenza cyahabwa mushikurikiranaga aho urumva rero kuri we birumvika nta wundi wazijyanye amaze kumutangaza birumvika ngo ni situation igoye n'umugabo yararimo kuva mu kwezi kwa 11 kugeza magingo y'ukwezi kwa kabiri ubwo yafataga icyemezo cyo kuba yanagenda ava mu kipe ya Lyon Sport so Karekezi ngira ngo kuza turagenda tuvangamo n'andi mashusho ari kuri TV 10 bamwe bari mu kutubwira cyo tutababona yarakiza badukurikirane kuri canal abafite canal nibo bari buze kubasha kubona kino kiganiro turigirana n'abandi kuri radio disebo ndabone kutwumva n'ubutumwa bwanyu turimo tubona aha na mashusho dusubiye nyuma gato ya ubwo Karekezi Olivier umunsi wa mbere aza muri Lyon Sport yishimiwe cyane n'abafana n'ikintu cyanatunguranye ubanza Karekezi nawe hari dusubiye nyuma gato ya uko wakiriwe muri Lyon Sport hari nawe byaragutunga binatewe n'indi n'indi atmosphere yari hari imbere ubanza uko wakiriwe nawe hari ujye uvicara ukavuga uti byari byiza Ni nataka yuko ni nama kunatangia simila fanani kipi ya sporo jirango ni nama gima jekutelwa urujo bachi nchi urujo ni nataka yuko mbili ya sporo nago na vitinda o naiji uze mbibji simo aliko nanone ni jiramo ni vivazo vime na vime aliko vivazo vya hiyo vivaye unabijachira jirango ni bjo kwishimira ameza arindwi namaze kunoza ikipe ya Lyon Sport tukiri kuri icyo ngicyo tugarutse inyuma gato ubwo n'amashusho twari tugendeyeho nari mbonye aha ngaha ariko reka tugaruke gato tukiri aho ngaho kuri Lyon Sport nyirizina n'icyo gihe kuko nicyo cyaje kuzuba nk'izingiro ubundi Lyon Sport yatsindaga wari umeze neza abakinnyi mumiranye neza n'ibindi hatangiye umwuka twumva ko ngo hari abakinnyi bashobora kuba baje kugushinja havuzwe Mukunzi Yannick havuzwe Rutanga Eric cyangwa se baje kubazwa twebwe nitwamenye icyo baje kubazwa havuzwe kapiteni y'ikipe ya Lyon Sport hanavugwa n'abandi bantu ubwo abo ngabo mbavuze kuko aribo byanagiye hanze na polisi ikabyemera hari n'abandi bantu bavuzwe bari muri monde ya sport uko byagenze koko abarimo baje kugushinja harimo asaba mwari mfitanye ibibazo muri ibyo bo biteye aho ngaho ni basa yuko ari Yannick ari Rutanga n'abakinnyi nari nkeneye ikipe ya Lyon Sport ngira ngo ubutumwa mbabwira ko bagomba gushyiramo ingufu bagakuramo Ethiopia ibyo babimbaza ngira ngo narabibasobanuriye mbabwira ko abo bakinnyi ari njye babahagana nababwira ingufu ko bagomba gukora cyane kugira ngo bakorere ibishoboka ikipe nasiyonali ikipe y'igihugu n'abitwa ba Jaber bose n'aba Faustin n'aba Bakame ariko ngira ngo abahamagawe nyine ngira ngo nabo bagira ngo babazwe nimba koko izo message naba narazitanze kandi baraje ariko ntabwo baje mu buryo bwo kugira ngo bashinje kuko nani icyaha nari mfite wenda kuba ngo bashinje ariko kandi uwo mwana bita Thierry yaraziranye na Yannick na ba Rutanga kuko ngira ngo nako kigeze kwitoreza muri APR bari baziranye ngira ngo wenda hari information zimwe na zimwe bashaka kugira ngo bamumenyeho aha ubwo ngira ngo rero ni ibyo ngibyo Sidik so tugarutse kuri icyo ujya gusohoka muri polisi bakubwiye ko baye umwere nta kindi kibazo wenda se wenda babaye uko kwisikiza bakubwire bati wenda ibyo twasangaga abantu bagushinja si byo wanagarutseho kuri president cyangwa ry'umupira w'amaguru mu Rwanda waje kugushinja we mwaba mwarahuye akakubwira ati petit frère cyangwa se coach nabikoreye iki nyashaka kugera kuri wenda naribeshye cyangwa se wenda polisi bakubwiye ati yagenze gute barakubwiye bati sohoka utahe gusa iminsi 18 kubisemo hano sorry twakwibeshyeho bisanzwe mu buzima
Ntago ngira ngo ntago De Gaulle ntago yaje kunshinja yatanze ikirego nk'uko nawe ashobora kuba yarakibonye yagiye ikirego kuko ngira ngo ikirego yagitanze ku wa kabiri fatwa ku wa gatatu Mohamed yari yapfuye so kandi icyo navuga gusa ni uko mu by'ukuri ntago ari ibintu biba byoroshye kugira ngo ube wabasha kubisobanura ariko nta n'abantu nigeze nongera guhurira na De Gaulle kuko mu kazi nari ndimo n'ibikombe natwaye ntabwo namubonaga muri stade ntabwo nongeye guhurira nawe aho byaba bifite isura cyangwa bifite aho bihuriye n'uko wenda amakuru yagiye avugwa yuko uno mugabo mutigeze mwumvikana nawe mu byemezo agiye afata muri comment mwagiye mukora ku buyobozi bwe hari icyo kintu wowe utekereza ko habaye ikintu cyo kwihimura nawe mu by'ukuri ngira ngo so ndumva bitari gukunda neza buriya mukanya ni kuhanga bw'ibyuma ni mongera bakatubonera Olivier neza turakomeza nimara agenda asobanura ngira ngo igice cya mbere bigo barabimenye uriya mwana wakomeza Olivier ndavuga uriya mwana ameze nk'umuntu wakoreshejwe kuko ntabwo ndi butinde kuri De Gaulle kuko ndabona bidakunda azari ziri muri telefone batimukata uti hari harimo Eric Nshimiyimana hari harimo na Mbonabucya Desire ko twebwe dushobora kuba turwanya De Gaulle ariko babimbashije babwira ko nta mpamvu ishobora kuba twarwanya De Gaulle ahubwo n'ibyo ashobora kuba yaravuze tukamusubiza mu buryo wenda we atishimire Olivier ngira ngo uradufasha usubira inyuma gato kuri icyo kibazo gishobora kuba cyarabiteye uradufasha usubira inyuma gato mu byo wabashijwe uri kuri polisi bashobora kuba barakubajije yuko bamwe mu bahoze ari abakinnyi b'ikipe y'igihugu barwanya perezida wa Ferwafa oya muri SMS zari ziri muri telefone y'iriya mwana Thierry hari harimo Desire Mbonabucya hari harimo Eric Nshimiyimana hari harimo njewe hari harimo na Katauti Amadi ko twebwe turi mu bantu barwanya De Gaulle batuma tudashaka ko atera imbere ariko babimbashije mubwira yuko bishobora kuba ari message De Gaulle yatanze tukamusubiza hanyuma bakaba yabyumva nabi ariko nta kindi kibazo numva naba nagifitanye na De Gaulle ha so ubwo birasobanutse rero burakoze ubwo ni ku ruhande rwa Olivier tuzabaza n'uyu nzamwita Vincent De Gaulle nawe ubwo azanatubwire kuko ni inkuru ubwo tugomba no gukurikirana tukaza kubimenya so reka dukomeze rero Karekezi Olivier urafunguwe ugeze kubikomozaho kare Rayon Sports ubwo abayo babyumvishije aho ngaho icyo wakubitaniye n'abayobozi ba Rayon Sports naho bagusabaga kuba wasinya amasezerano weguruka igendera muratandukanye Rayon Sports uragarutse utangiye akazi bagusabye gutangira akazi watangiye akazi utongeye kwicarana na komite yose muri rusange wenda buretse vice president w'ikipe ya Rayon Sports w'icyo gihe Gacinya Nkusi Denis ntabwo wigeze wongera kwicarana n'abayobozi ba Rayon Sports bakubwire bati wenda sorry byagenze gutya cyangwa se wenda komeza akazi kawe bisanzwe waragarutse bakubwiye gutyo ujya mu myitozo urakora ubuzima burakomeza nuko nabikubwiye naganiriye na vice perezida ambwira yuko icyo kibazo bazagikemura tukurikizaho ama match za shampiyona nkomeza gutoza ariko uko ngenda noza nkabona hari ibintu bimwe na bimwe bigenda bimbongamira mu kazi ntibyanatsinze kuko ni iminsi nk'icumi na Gacinya Nkusi Gacinya Denis na Garifari Nkusi nawe yaje gufatwa wenda ku zindi mpamvu arafungwa ubwo uwo mwari mwaravuganye nawe aragiye nta kiri muri Rayon Sports warakomeje ubuzima nta kundi kwicara ngo umuganire ngiye kwicarana igihe mfashe icyemezo kuko nakoraga nk'udafite amasezerano kandi bari babizi ko hari ibyo barenzeho ko kontranje bari bayifite so ni kugeza uyu munsi rero niyo mpamvu nafashe icyemezo cyo kudakomeza kugira ngo ukore akazi hari ibindi utekereza kandi utoza ikipe nk'iyi ikomeye ya Rayon Sports nibaza yuko wareka
ibijya ku murongo bikajya ku murongo cyangwa bitajya ku murongo nabo bagafata ikindi cyemezo nk'uko bagifashe. Aha, so ngira ngo rero nibyo ngibyo reka noneho dukomeze Karekezi Olivier ubwo birabaye bigenze gutyo urakomeje uratoje n'amasezerano. Hari cyavuzwe rero yuko wenda ngo ushobora kuba waratangiye kunanizwa turaza kubigeramo wenda cyangwa reka tubitwarire icyarimwe prime de match ngo niziboneka. Hari nabo nabonye ampaye ubutumwa mbaza ati mumumbarize niba koko iyo twumvishe bya sheke yahawe y'abakinnyi za prime itazigamiwe ibyo twumvishe yuko perezida w'ikipe ya Rayon Sports ngashobora kuba yaratanze prime ku ikipe adversaire kugira ngo ibe yagutsinda nabyo navuga ko byaba ari nk'agashya kumva ko perezida w'ikipe agiye gutegura indi kipe kugira ngo itsinde ikipe abereye umuyobozi. Ubuzima bwari bumeze gute mwari mubanye gute nabo bayobozi nono nyuma yuko gacinya yaramaze kugenda bari basigaye komite ya Rayon Sports mwabanye gute? Ngirango icyo navuga gusa nuko ntabwo bigeze hari ibintu bimwe na bimwe bagendaga bakora ugasanga prime z'abakinnyi ntabwo ziri kubonekera igihe nkatoza ubundi abakinnyi bati ntabwo tumeze neza kuko umushahara utaraboneka ariko ibyo aribyo byose njye nakoraga ibishoboka nkagerageza kuvugisha abayobozi bakanashyiramo n'izo ngufu amafaranga akaboneka ariko wasanga prime cyangwa imishahara bitabonekera igihe ariko ibyo byose ni ibintu byumvikana bishobora kubaho ariko nanone ikitashimishaga ni uko wasangaga tugiye gukina na match ya APR match ikomeye ariko abakinnyi barimo barakompleninga za prime ngira ngo naguha n'urugero rw'ejo bundi twatsinze u Burundi na match ya APR bavuga bati prime iri hehe ngerageza kubikurikirana barambwira bati genda uvugisha abakinnyi ko amafaranga bazayabona ku wa mbere twari dukinnye na APR ariko ngerageza kubwira perezida wa ekipe namubwira ntabwo biba byoroshye kugira ngo ngende gusobanurira abakinnyi ko amafaranga azaboneka ahubwo mwebwe mwaza mukasobanurira kugira ngo morale igume ari ya yindi ariko baramwodiye baraza barabasobanurira ariko abakinnyi bati noneho niba prime y'u Burundi itabonetse mwaduhaye prime y'ibirarane bibiri hari ari Nyamusanze n'Amagaju kuko ntabwo byumvikana ukuntu twajya gukina match ya APR tuyirangize tujye mu rugo tumaze ibyumweru bibiri muri lokali kuko twebwe twafashije u Burundi tugende nta kintu dufite. Perezida wa Rayon Sports Muvunyi aravuga ati noneho ngiyi seke bampaye iseke ya 12 million senta yari iri ku mazina yanjye ko ku wa mbere mu gitondo nzagenda kuri banki kuri eco banki nkajya kuyakurayo abakinnyi ndabibumvisha ndababwira ati mushyiremo ingufu kuri match ya APR ku wa mbere igeze seke ngiyi bayishyize ku mazina yanjye uzagenda uyakuremo ku wa mbere ndababwira ni ku wa mbere muzamwabonye amafaranga yanyu mu gitondo nimugoroba mukore imyitozo twakinnye match turatsindwa na APR rero ikintu kitanashimishije ni uko tumaze gutsindwa na APR bazanye bya birarane bibiri bya match ya Musanze n'Amagaju nyuma ya match twarangije gutsindwa sinibaza ukuntu ushobora gutanga amafaranga ya prime nyuma ya match tumaze gutsindwa aho kugira ngo uyatange mbere nibura ibe motivation y'abakinnyi ukazana prime nyuma ya match ya APR match ya APR ifite uburemere bungana kuriya aho kugira ngo ubimfashemo uze utange amafaranga hakiri kare kugira ngo abakinnyi bumve ko morali iri hejuru uje kuyatanga twarangije gutsindwa. Ku wa mbere narazindutse njya kuri eco banki ngeze kuri eco banki barambwira ngo aya mafaranga ntashoboye kuboneka nta muyobozi n'umwe wigeze anerefona ku wa mbere ambwira ati ntabwo turayashyira kuri konti ntujye kuri banki turayatanga ari mugoroba nta kindi nakoze nahise ngenda kuri miliko nini mpinduza tike yanjye kuko nabonaga ko ari ibintu biri kunaniza hanyuma sheke nayisigiye umukozi wa Rayon Sports narayimusigiye namubwira ugende uyibasubize nibwo nafashe indege ndazamuka. So birasobanutse ngira ngo birimo birumvikana mu kanya
turaba dukomeza ariko ndimo ndabona byamaze no gukunda neza Sidik ndabona connection y'ikire cyo ngiye kikadukundira ikabimeze neza ngira ngo birumvikana byose arimo aragenda dusobanurira nk'umuntu wabaye muri ibyo ngibyo hari kiri kintu cyaje kugarukaho ko ushobora ngo kuba waraje kubwirwa mu myitozo uti mudatsindi no mikino nibitagenda gutya na gutya ngo nyirurugo ngaraza ngo kuhagwa ngo biraza ngo kugenda gute byo byagenze gute ko nabyo byaje kuvugwa kuko nta wundi wo kubibaza ni Olivier nibyo twanganyije n'ikipe ya so nago byoroshye ndabona ama connection ariko nacyo wenda abantu baraza kugenda batwungana Hello yes turakumva neza Olivier bimaze twanganyije kimwe kimwe na Lydia Ludic ngira ngo atarimo zikurikiye twitegura ikirarane cy'ama ya Musanze nibyo koko Perezida Muvunyi yaraje ko yavuze n'amagambo atari meza ni ntabwo yigeze ashimisha yaravuze ngo iyi match ya Musanze nayitegeye Musanze njyewe ati nayitegeye kugira ngo ibatsinde kuko ati nayitegeye kugira ngo ibatsinde noneho prime nyihe Musanze nibaza uburyo perezida wa ekipa ashobora kuza akabwira staff ati nayitegeye kugira ngo ibatsinde na kapiteni Bakame yari ahari ariko abandi bakinnyi bari bagiye muri bisi ati nayitegeye kugira ngo ibatsinde noneho prime nyihe Musanze ati kandi ati mache y'u Burundi na mache ya peri izo mache ni mutazitsinda aravuga ngo ni hadapfa igisambo harapfa nyirurugo enda byakira nyine nkuko abivuze tugenda i Burundi turayitsinda ariko ngarutse inyuma gato nuko mache ya Musanze yari yategeye ahubwo icyanangaje ari uko no muri stade yaje yicaranye n'umutoza ubu ngubu utoza Rayon Sport nibaza yuko ni nkawe yaduteguzaga ko ibyifuzo bye ari byo ashaka ko biba mate yari yatumaje kuyitsinda badutegereye kuri nanone kuri mate ya peri ngira ngo so turakumva Olivier turakumva ngira ngo umupira ni turakukurikiye So ubwo byo ni exclusivité turi kugirana n'uyu mugabo Karekezi Olivier turimo turaganira nawe ngira ngo ugabano bemo baragenda babyumva hari ibyo bivuga tukavuga ngo ni ibihuha oya ni igihe dushobora kubivuga avuga ati ni bya abanyamakuru abanyamakuru ni Jarike ni Sidike ni Castar ibyo ngibyo bafite ibibazo na kanaka kubera kuvuza ibi ariko ngira ngo ni nyirubwite bujya niyo mpamvu bavuga ngo ni exclusivity nyirubwite koko ibyo Muvunyi yavuganye na Olivier na staff bari kumwe kandi nabo bari kubyemeza so Karekezi ntago yajya kujya kubeshyira umuntu azi gakurikiranwe n'ama miliyoni y'abantu ndimo ndabona ubutumwa bwamaze kuba bwinshi bakoko ibi ngibyo gutegera umukino byo twese twari tubizi byaravuzwe abantu bose bari babizi ko yari yategeye ikipe ya Musanze itsinda Rayon Sport uri perezida wa Rayon Sport na agashya so ngira ngo tugeze no mu minsi ya nyuma yawe Karekezi Olivier turimo turagenda tunagana ku musozo wa kino kiganiro tugiranye ikiganiro cyiza ngira ngo tunagushimira ko wafashe uno mwanya uhagije ukaganira n'abanyarwanda kuko benshi bibazaga Olivier byagenze gute niki cyamukwiye mu ikipe ya Rayon Sport kugenda adasezeye so bisa nkaho ahari Olivier ushobora kuba hari icyo ukavuga uti gukomeza gukorera muri uno mwuka wa mugani umuntu arakubwira ati singushaka azanye n'umutoza ku kibuga jarike nshobora kutakunaniza directement nkakunaniza indirectement urumva wa mugani kuzana umutoza kuri match byari bivuze iki aho ndashaka kubaza Olivier mwebwe mwabyakire gute nka staff technique kuko twarabikubajije ubica ku ruhande icyo gihe ntabwo wabonaga ko uri mu minsi yawe ya nyuma ngira ngo ndi mu by'umupira ngira ngo ndabisobanukiwe ariko ufite umuntu ubona ko muri kumwe urabibona kandi mutari kumwe ngira ngo nabwo uhita ubisobanukirwa nta byinshi ndi buvuge ariko
Ekipe ya Rayon Sports ni ikipe ikomeye, ni ikipe isaba kugira ngo nimba ukora akazi kawe ugakore utuje umeze neza, ariko kugira ngo ukore ibintu ubona bigenda bikwicira izina birutwa n'uko wabyihorera noneho kuko ubuzima burakomeza kuko ejo ntabwo umenya. Ndacyari muto ushobora kuba wibaza yuko kuba uhari nashobora kuba nakongera gutoza ikipe ya Rayon Sports, ariko birashoboka byose ko imiryango ihora iri open. So nibaza yuko so birumvikana ati ni igihe icyo ari cyo cyose nshobora wenda kuba nazagaruka no mu ikipe ya Rayon Sports, ubwo mu kanya barababongera badutunganyiriza. Ni muto nk'uko abivuga ati imyaka 33 n'umunani hafi sinzi neza ati ndacyari muto birashaka ko numuto ya muri coaching birumvikana ko aracyari mutoya cyane birumvikana. Hari ikintu cyagiye kivugwa jari kuko ku munsi w'ejo bundi Rayon Sports ikina n'ikipe ya Mamelodi, ari amakuru abeze twe tugenda dushaka amakuru hirya no hino, hari ibintu byagendaga bivugwa Olivier Karekezi wenda araza nawe kubidusobanurira yakaga amafaranga buri munsi yo gutegura match ngo bigasa nkaho birambira abayobozi, wenda aradusobanurira ayo mafaranga yo gutegura match buri gihe kandi ngo abakinnyi bahembwe baraye muri lokale byasa nkaho abayobozi busa nkaho bumaze ku sinzi wenda nacyo ryo cyabaye ikibazo, ariko ubwo nubwo kwicara wa mugani ushako yaravugaga ati sinzakomeza gukorera muri uno mwuka kugeza ryari, byazakomeza gutya kugeza ryari, kugira ngo turi kugenda tubiganamo byanyuma ngo atubwire uko yaje gufata icyemezo wenda cyo kuvuga ati reka nigendere. Abayobozi ba Rayon Sports niba ari wagira ngo twagarutseho ku munsi w'ejo bundi bavuga ko yagiye adasezeye, aho ndaratubwira impamvu yagiye adasezeye ntagiye utabwiye ubuyobozi bwawe anatubwire what next. Byararangiye we na Rayon Sports se contrat y'icyo gihe itarubahirijwe kuko ahangaha niba ruwa yaje kuba yandikirwa bamubwira bati wataye akazi ubumwe ko bamubwiraga Karekezi akavuga ko amasezerano bayashesha ahubwo mu buryo butemewe n'amategeko kiriya gihe kintu noneho biramutse wenda binakurikiranye nyuma bikajya no mu nkiko n'ibindi byaba atari isura nziza ku buyobozi bw'uyu mugabo azagira aho zageze ikirego. Ubwo nabyo araza kwenda kuba bitubwira mu kanya wenda turaba tumushakisha ku buhanga bw'ibyuma. Olivier uratwumva neza? Olivier waba utwumva? So ndabona bitarakunda neza. Aha uratwumva neza? Birimo birakatsika ariko niko bimeze ngira ngo ikirere cyano ntabwo cyoroshye turi mu bihe imvura yari nyinshi naha imvura yari nyinshi. Turanashima n'Imana no kuba byakomeje kugenda gutya kuko ndimo ndabona byagenze neza. Olivier hari ikindi kibazo mu kanya mugenzi wanjye Sidike yibazaga ngo ushobora kuba warananizaga komite ya Rayon Sports uyaka amafaranga umunsi ku munsi ngo gutegura match zo gutegura match kandi ngo abakinnyi bahembwe baraye na lokale, ibyo nibyo? So ndabona atari kutwumva ubwo mu kanya ngira ngo turizera ko biri buze kuza gukunda agira ikintu aza kutubwira kuri iyo ngingo. Ariko ari amafaranga yo gutegura match ngo atsinde ku iyo kipe atoza rayo cyaba ikibazo simbizi wenda ubundi ari amafaranga yo gutsinda nanjye ndi umuperezida w'ikipe natanga habona ikindi buryo icyambere nuko ikipe itsinda ari byo mama mwanumvikanye no mu masezerano ugomba kuzaha umutoza. Hello yes uratwumva Olivier? Ego waruvuze hari ikibazo Sidike yibazaga ati nagiye numva hano hanze bavuga ngo Olivier yananizaga komite ya Rayon Sports ayisaba amafaranga menshi umunsi ku munsi ngo yo gutegura match, sinzi icyo gutegura match cyari cyo, ibyo bintu byabayeho ibi byuma by'ikoranabuhanga nta muntu ugira inama nabyo. Ariko nabishimira kandi ngashimira n'abatekinisiye bakoze akazi gakomeye Fabrice Patrick Ruhumuriza n'abandi batandukanyemo baradufasha kugira ngo tubashe kuvugana Olivier. Biragoye jarike twebwe turi mu Rwanda turi nk'umenometero nk'ibihumbi nka 20 ya Olivier aherereye 20 gusa se buriya ahubwo ni byinshi cyane ngo mbavuze nk'iby'indege nkoresheje ibirometero by'indege birumvikana ahari ni ubukonje bukomeye ari mu nzu ashoko hamaze no nk'iminsi 3 kubera ubukonje bari muri nabonaga mu kanya umuvandimwe muri Norvege ambwira ko bafite mu 12 kurumva n'ujye ubukonje abe konje areba n'ikirere gusa ibyiza cyabyo nuko ibyinshi Olivier nyirango twumvikanye nawe kandi twaganire nawe ibyuma burya ntawe ugira inama nabyo mu kanya tugiye kongera tumugerageze ku murongo wa Skype ya Radio TV 10 dukomeza no kubwira abantu ko ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba Twitter ya Radio TV 10 yaba Instagram ya Radio TV 10 no kuri page yacu ya Facebook jarike mu kanya turaza twakira ibitekerezo. Olivier urakumva neza?
Agudu, ndomba rero ijwi ryongeye kugaruka rya Olivier rimeze neza. Ngira ngo nicyo mukanya byari bikatitse Sidike yakubazaga ati ko hari byavuze ko ushobora kubona neza agakomite usaba amafaranga y'umurengera yo gutegura match. Byaba ari ukuri? Hello? Sinzi banza hari byananze beka bakomeze ngira ngo babiturebere tunagende turebe ubutumwa bwagiye buza kuri no case bwishi mugezi wacu bakarona araza kudufasha tugende atwereke kuko kuri Twitter abantu bagenda bakora reactions zitandukanye babona amakotse Olivier Karekezi yagiye agarukaho kuri Twitter ya Radio TV 10 kumwe n'abantu kujyayo ukayisura page yacu ya Facebook umaze kumenya ariko dufite na page yacu ya Instagram Radio TV 10 dukomeza kubakanwa abantu mugende mu liking birumvikana aho tuzagenda twakira ibitekerezo byanyu bitandukanye kuri iki kiganiro kirambuye tugiranye n'uwahoze ari umutoza wa ikipe ya Lyon Sport Olivier Karekezi mu gihe bagenzi bacu muri technique bakimugerageza hariya mu gihugu cya Sweden aho atuye birumvikana ko ubu ngubu Olivier Karekezi cyakurikiraho ni what next ndumva n'icyo kintu ikizakurikiraho we na Lyon Sport ibi byararangiye se batandukanye yumva nta kishyuza Lyon Sport se Lyon Sport yo nakimwishyuza kuko gutandukana bibaho utaruka abatoza bose baratandukana kuri Lyon Sport bumva ko umujobo ndirwo basoye baruwa mumenyesha yuko yataye akazi ese kuri Lyon Sport bo hakurikiraho iki ubwo nabo tugomba kuzagira icyo twumva bazakurikiza amategeko avuga iki kontra yavugaga iki Olivier yatubwiye ko bagombaga gusesa amakontra bakayimubwira ukwezi imbere ese byarakozwe mu mategeko byose ni ibintu bigomba kuba byanonosorwa ku mategeko ese Olivier Karekezi waratangaza iki ese niki ashobora ese amasezerano yarahonyowe arazajya mu nkiko za sport byose nibyo wenda yongera kugaruka ku murongo wa Skype turabikimubaza tugenda tunagana ku musozi duriko dufite n'andi makuru atandukanye je ariko nubwo uyu munsi mbona Olivier Karekezi yagomba guhabwa umwanya kuko ari abantu benshi bashobora kuvuga kubera icyo Olivier Karekezi ariko Olivier Karekezi nzina rikomeye mu Rwanda yabaye umutoza wa Lyon Sport yamaze kwirukana ibikombe bine kugenda kwe ntabwo byagombaga kugenda gutyo ngo natwe tubyihorere yes ntabwo ariko byagombaga kugenda kandi reka ko mu kiganiro dukoranye nawe tumenye byinshi tutari tuzi n'abadukurikiye mumenye byinshi mutari muzi so ngira ngo rero ndabona bitari byakunda neza reka turebe gato ya turebe gato ku buhanga bw'ibyuma n'ibidakunda ubwo byanze bikunze twazafata n'undi mwe tukanaganira katubwira kuri telefone isanzwe ya katubwira ku bizagenda gute byararangiye azakurikirana ikipe ya Lyon Sport ariko numva turava muri kino kiganiro icyo kintu hari icyo twabashije kuba twakimenyaho reka rero ngira ngo duse nk'abahinira ahangaha gatoya ino ngingo tuyicumbike gato ariko nimuge kure turaza kongera tugerageze ibyanze yikunze Karekezi Olivier turaza kuza kumuvugisha tube twagira icyo tubimenyaho reka tujye mu butumwa badufashe kuri duce kuri page yacu ya Facebook tumaze kuganira kuri izo ngingo umupira w'amaguru ndumva dusa nk'aho turimo tugenda tuwusohokamo ati mwaramutse bavandimwe nkunda Rayon ariko nababa n'imyumvire iri hasi yose nababajwe n'imyumvire hasi yose nababajwe na Karekezi Olivier nk'umwana w'u Rwanda utarabaniwe ndushijeho kubabara ndanarira kuko duhuje story nanjye byigeze kumbaho ndafungwa abakoresha banjye boherereza simbize n'abaroje baza kumwirukana ndabona nago bwarangiye ndabitarangiye neza Emmanuel Injori ati uko abenshi akabikekaga ko De Gaulle yagize uruhare rusesuye mu ifatwa rya Karekezi burya niko biri ariko abantu mu bandi babaye babipe De Gaulle ajye amenya ko isi idasakaye naho Karekezi we namubwira ngo pole sana kuri iyi si niko tubaho kandi abanyarwanda turamukunda nsengiyumva Jean Chrysostome ati ngiye mfana APR gusa nyimara kumva ko Olivier yagiye ko agiye kujya muri Rayon nabibwiye abantu twari kumwe harimo n'abafana ba Rayon ni nagira amahirwe agatsinda bizaba ibisanzwe gusa nagira decline bizavugwa ko ari APR yabimutumye ku bwanje ntabwo Olivier yakagombye kuba coach wa Rayon bijyanye na mentalite yacu y'abafana bo muri Afrika niko nsengiyumva Jean Chrysostome abyumva Freddy ati umutoza uruta abandi bose mu Rwanda kuri diplome yo gutoza natangiye kandidatire atoza amavubi yacu areke abo sinzi neza ati abaswa nk'abo bose bamumenyera afite ibyangombwa arifite biri ku rwego rwo hejuru Douglas Nagengwa ati mwaramutse abantu bari kumvira ikiganiro kuri radio ntago cyegeranyo cya Kayishema twacyumvishe ubwo nerere yabaye mu byatambutse nika ko byageze aho biratungana nta kimana tire ati Olivier nkeka
yarazize ko yakiniye APR abareyo benshi bumvaga ko ari umwana wa APR bigatuma bamurwanya abareyo benshi bamwe nyamara twa nabonaga bamukunda naze yarashije n'abafana nago byibuka uburyo bagize yitwa Emery Drake ati ariko niba aba technician babikora barebe neza nago TV10 yes nago Chris Times rwose nago turimo turagaraga ni kibazo cyangwa twabigarutseho ariko bimo birakorwa umutoni umwari Diane ati turi kumwe hano inyamirambo twiteguye kumva icyatekarekezi numva bwo yaje kuza kuba cyumva Kwizera Mabura ati reka mbanze mbashimire ku kiganiro cyiza mwateguye cy'amashira kinyoma kuri Olivier nge ndi umukunzi w'urucaca ariko birababaje cyane ndatunguwe pe mbega umwanda mu mupira wacu ibikoko bizagira ryari munyangire ubugambanyi ibaze perezida wa ekipe akajya gutegura match zindi kipe birababaje gusa kandi ndi muvunyi nakwegura courage kuri Olivier uri umugabo w'ukuri wakwigisha benshi byinshi uwimana Moses ati wapi rubavu ntago tubumva kabisa none se karekezi yagarutse mu Rwanda sosoribwo kuba ari rubavu namutatwumvishije nshimi umukiza Etienne ati mwatubwira kuri iriya baruwa yimura umukino wa Leon Marine yasinywe kuri date itaragera 13 z'ukwa gatatu habaye ukwibeshya ubwo reka twe tukabiriza ari muwe wimuwe nawe bari oya wakuye ku kicyo cyo rya mirambo ni aho kwibeshya mutegeje Joshua Naitu yiki ati nge ndumva karekezi yarahuye n'akazi katoroshye kabisa urumva abayobozi b'amakipe yacu ikintu bateye ndumva ari intambara muri football yo mu Rwanda Andre Habimana turabakurikiye cyane mwakoze kutuzanira Olivier tumenye byinshi gusa Olivier isaha n'isaha azagaruka kuko twari tumutegerejeho byinshi mu mupira wa muminduka y'umupira w'amaguru Kawela Leo ati mwiriwe neza tubashimiye cyane kubwa iki kiganiro no gukuraho urujijo gusa ibi byaragaragaraga icyo namubwira gusa ni ukuba umugabo agakomeza guharanira ishema ry'igihugu courage Karekezi Olivier Cyemezo Bashir ati mwarakoze kuri icyo kiganiro mugiranye na murakoze kuri icyo kiganiro mugiranye na Olivier ariko avuze kuri ngiyewe umuyobozi wa Rayon Sport ndamunenze cyane kabisa gutegura ekipe mugiye gukina ngo arayiha prime kugira ngo ekipe yoboye itsindwe ibyo ntago bibaho Uwiri Alex ati ngiyewe nahereye kare ndi kubatega amatwi ariko kubijyanye na Karekezi birambabaje cyane kumva umuntu ukuyobora akurwanya mu kazi ni bake babyihanganira kuko ariko nakomere azagaruka turamwemera ubwo ni ubutumwa bw'abafana Yes yitwa Janvier Nkunzi Rwanda ati mwaramutse neza abakunzi ba Radio 10 twese dutegereje kumva amakuru y'impamo ya Karekezi nyago wabyumvishe ikibazo cyawe nawe rutagengwa Vitus twa kibonye ni kibazo gihari dutinyimana Emmanuel ati Karekezi yibeshye umunsi yemera kujya muri Leo ikindi kandi yibwiye ko uburyo bwinshi aribwo bugira uburo bwinshi aribwo bugira umusururu kandi byahe byo kajya gusa Imana izarengere uyu musore wacu Karekezi azabone akazi keza nabyo nibyo gusa ubwo wenda nibyanakunze wenda umuntu azafata n'umwanya naganire anatubwiza ukuri burya rega twebwe kuri kenshi tuba tunakuze nuko tutanabivuga kuki Karekezi Olivier yaje gutoza Rayon Sport ntatoze APR cyangwa yatoze indi kipe akajya mu ikipe abantu bose batamukekeraga nabyo bifite indi reality nyuma yabyo umupira ni wacu mu Rwanda dushimiye umuhungu Jean Bosco ati ariko koko buriya muri Leo ni habamo amatiko menshi rwose nta mutoza tujya turambana ndumureyo irubafu ati nitwa Karimba ati ni Karimba Jama ndi ikiyombe muri Nyagatare ku mupaka wa Uganda ku Iperu Center mumbwire niba ikarita umwanzi yahawe reka tugende niyitanga Marcel ati De Gaulle yaje kwica umupira wacu kubera iki gusa Olivier ni umutoza mwiza kandi abanyarwanda twese twarabibonye Imana imukomeze Eric Dasuza ubundi yaviragamo iki koko abayobozi ba Rayon nabo turi kumwe ikarangazi uyu nguyu yitwa Cyuzuzo Nicodem ati turabashimiye uburyo mutugezaho amakuru acukumbuye urakoze cyane Hakizimana Francois ati kabisa mutubwire uko bimeze kuri Karekezi ngira ngo n'ubutumwa bwagiye buza urundi rwandi bwa mbere babwagiye buza bugaruka cyane kuri ati gasenye gira kavuyo ariko mbariza Karekezi niba abonye ikipe mu Rwanda yagaruka kwitoza nibikunda muganya turaza kumubaza what next kuri Karekezi Olivier kuko kariyeri yo gukina yararangiye yatangiye kariyeri y'ubutumwa nyeka ko iki cy'amezi arindwi abaye muri Rayon Sport
harabamubonye birashoboka ko inzu ya Rayon Sports itamuye ku gaciro nkuko nawe bigaruka na amagambo yagiye agaruka abantu bumve ko ari ayacu batamuye ku gaciro hari abandi bamubenga ukavuga ati nyamara uyu ngwasha ko ari umutoza aho nandi mahirwe ibi ngibi nanone kurundi ruhande ni version ya Karekezi Olivier tugomba gushaka Rayon Sports ubuyobozi bwa Rayon Sports bakatubwira nabyo kuri version yabwo birashoboka ko Olivier afite ibyo atangaza ariko n'ubuyobozi bushoboka bufite nabyo byabo tutazi siko ko ibyagiye bibaho siko ko umunsi wa kabiri bamugishiriye baruwa muri gereza yes ese koko mwagiye guseza amasezerano ese koko ibyo avuga mwaramunanije mwagiye mumunaniza ese ibi ni ibyo gutegura amacyo ari nandi makuru avuga Olivier ngo yagendaga avuga ko natwari kukimubaza ngo yatanze prime ese Olivier umutoza atanga prime ari umukozi nabyo Olivier nawe yagatanga prime atanga prime nawe nibindi umupira wacu ariko komeze tuko twubake ntituzacika intege ya Rayon Sports irakeneye nako ko amagami sofa kugeza ibyo Olivier yavuze urumva ko hari cyo anenga ubuyobozi tugomba no gushaka president wa Ferwafa ese koko burya ni wagiye kurega Olivier wamuregaga iki byagenze gute nawe akazagira icyo atubwira kuko ari giye bisigara misuri itari nziza mama mabanga gusa ni ikintu kibabaje kumva ko aba batoza abanyarwanda bamwe nabo ashobora kuba bananizwa Ni nakubwiye ni ya generation twitaga generation ya zahabu biragoye kuri Laurent Blanc, Didier Deschamps, Zinedine Zidane bande nibo batoza bo mu byo gukina France kandi abafaransa barabyishimiye ko bamwe baratoza koko barabazi niyo Uganda yagira ikibazo igatakaza micika ikitabaza Ibrahim Sekaja ngwino ugira ikintu ufasha se tujya kuri Twitter naho kuri official radio tena ari ubutumwa bwagiye buza Paul Muvunyi Olivier Karekezi Muvunyi yarakwiye kwegura kuko ntago yakabaye yobora team kandi yifuza ko itsindwa Karimba yabitwandikiye aciye kuri Twitter Jonathan Manishimwe ati naho Karekezi arihangana n'ukuri bamugaraguje agati ku buryo bugaragara ariko abayobozi ba equipe yacu bazumva ryari ko bagomba kureka abatoza bagakora akazi kabo batababangamiye ahasigaye bakababaza umusaruro turacyari hasi pe ariko tutacyapesipe niba ari uko dukora Gasana nawe yatwandikiye ati what a shame on Rwandan football I no longer follow our football because of uncertainties and unprofessional conduct. Ati ni igisebo ku mupira wo mu Rwanda singe kuri cyane umupira wacu kubera ibikorwa nk'ibi ngibi byo kudakorera mu mucyo Ntwari Armel ati Karekezi Olivier hard luck man and all the best in your career I'm a fan since my primary age when you were still a player here in Rwanda the future preserves the best ati ndu umufana wawe kuva kera ndi muto nyine mu mashuri abanza yitwa Ntwari Armel wagize akazi gakomeye hano mu Rwanda atari ko ahazaza ni heza muzacika intege uyu ngo yitwa Ntwari Armel ati I'm not a judge but I like sport and as football fan Paul Muvunyi should be really ashamed of his malpractice and his and he owes the Rayon Sports fans and badufashe ubutumwa buzamuke gatoya songira ngo ni ibyo ngibyo urumva nawe nuko yaragwishimiye wenda mbira yara n'ubuyoborere nimo baragendera kuri ibyo bumvishe kuri Karekezi Olivier yagiye atangaza ubwo nabagiye bumva interview twagiye tugirana nawe so ninzi ni hari ubundi butumwa ariko by'umyareko bwo banatubwire nimba none byakunze ko twa soze ikiganiro twagiranye na Karekezi Olivier nimba biraza kuba bikunda kugira ngo tubivemo icyarimwe tugende ariko dufata umwanzuro atubwire mwanzuro kuko nanone Sidik abafana bakeneye kumenya cyangwa se nitangazamakuru Muvunyi ari president w'ikipe ya Rayon Sports yigeze kubaho yirukana umutoza Raoul Rushungu mu buryo nk'ubu ngubu nyuma y'imyaka 5 imyaka 6 hafi yirukanye uyu mutoza Raoul Rushungu Rayon Sports bwa yobowe na Murenza Abdara yaje kwishyura ibyo Muvunyi yari yarasize amakosa yakozwe na komite ya Rayon Sports muri 2008-2009 icyo gihe Karekezi Olivier se we contraye ko itakurikijwe kigiye bakayisesa mu byo dakurikije amategeko kuko yumvishe ko yavuze ati igiye kontrange bari kwifuza kuyisesa bagomba kunyandikira mbere y'ukwezi kandi byibuze bakampemba ukwezi kumwe bayisesha mu byo dakurikije amategeko ese bizanyira gute yaremeye araheba ntacyo yishyuza Rayon Sports ese Rayon Sports ntakini zamwishyuza nabyo bikazamenyekana ni ibintu byose bigomba kumenyekana ko wa mugani biragoye koko kongera gusubira ku kosa ryinyi rya kabiri kandi ku muntu umwe ubwo byabaye kuri Raoul Rushungu mu gihe Paul Muvunyi ari president none nubwo Olivier Karekezi ataratubwira niba koko ikigiye gukurikiraho sarabyihorera se musabye imana sumuta ari ubutumwa twandikiye Sidik musabye imana sumuta ati birababaje ariko se tuzagira ubunyamwuga ryari kugira ngo buriya wese kugira ngo buriya wese yubahirize inshingano ze uko zigombwa shame on Rayon Sports staff yisebo kuri Rayon Sports Christophe Ayo bonjour beaucoup ubundi
ubundi yari yarafunzwe afungiwe iki mwamutubariza niba atari privacy njyaho twaje kubisubiza iradukunda ati ariko mutubwire impamvu TV10 itari kugaragara kuri Star Times twababuze cyane technique icyo cya technique nyamuna bakunze ubutumwa bwo hejuru ngira ngo reka bagende ubutumanurira uyu ngwitwa ndacyayisenga modeste ati ngaho nimwumva imiyoborere yabitwa ngo ni abayobozi b'amakipe yacu ubwo murumva nka Rayon Sports iyobowe gutyo yazagera kuki n'ubutumwa bwo ndacyayisenga so ngira ngo rero nibyo ngibyo kuri Twitter bagiye batwandikira ubwo n'ubundi butumwa mwanyaruza kudukundira turaza kuza ko tubugaruka nyuma reka turagaruka kuri no feto nitugira amahirwe twaza kongera gufatisha Karekezi Olivier ku murongo wa telefone ku bwa Karekezi Olivier Sidik ugendeye ku gice cye birumvikana yuko ahari akorana na komite yari nk'uko n'abantu bagiye babivuga kugeza ku munsi w'umwijima ubwo ndi kumana na Bonaventure Gangi bitabaga Imana umunsi mubi kuri sport yacu hano mu Rwanda ubuzima bwari bwiza ibintu byari bimeze neza mu ikipe ya Rayon Sport ariko nyuma yo kuva muri gereza ibyakurikiyeho byabaye nko kunanizwa komite yango yakoze ibishoboka byose abe yava mu kipe ya Rayon Sport abe yagenda kugeza naho banazanye umutoza Karekezi Olivier agihaye arimo gukora ni ikintu urabona ko yabiciye ku ruhande kuko twamibaje mu gizacu kaje shema arimo bajije abica ku ruhande kinyamwuga ca ku ruhande ariko yarashiraga umutima ni ikintu bamwe no mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport by the way batigeze bishimira cyo umuyobozi yanavuze ikintu kimwe mu buzima bwanjye bwose bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport ntacyo mfana Rayon Sport ndashimira abafana bayo nabanye nabo neza ndashimira nabandi benshi muri Rayon Sport ariko harimo bamwe mubona ashobora kuzababarira kuko batigeze banyorohera kimwe nkuko yanagiye avuga ati harimo nabandi muri sport yo mu Rwanda ntashobora kuzigera mbabarira je niwe wabyivugiye ubwo tuzumva n'uruhande rwa Rayon Sport Peter ati mwaramutse neza Karekezi yazize ubuyobozi bubi bwa Paul Muvunyi kuko aho gakinya agendeye ibintu byarushijeho gukara cyane kubera ko statistiki za Karekezi kugeza ubu ntago zari mbi pe ikindi navuga nuko Muvunyi ari mpayinga ubutumwa se ko yabwanditse ko bigaragara kuri TV10 ati n'umushinyaguzi kabisa kuko yahemukiye umutoza Karekezi ikindi ni gute umuntu w'umuyobozi wa badufashe buzamuke twihute kandi ubutumwa babugaragara kuri so n'ubutumwa bunagaragara ni mpamvu yo kunabica ku ruhande ni ikintu kibabaje bambwa ni kumva ko umuntu ari mu byago kagenda nanone cyaramabaye nyirubwite ntabwo nibyavuzwe na Karekezi Olivier nibyavuzwe twaganira na Paul Muvunyi akatubwira ibindi nkeka kubo siyo yaba ari version yakurikiraho igomba gukurikiraho bakatumenya tukazanamenya kutubwira ngo mpaye SG rimwe na rimwe kuko ahantu hose muri ibi version bya Olivier ntabwo rugize n'umvumo ya wanga oya hano dukeneye nyirubwite niwe TV niwe president